Daddy, nabonye zero. Rwose bahise twatarama ngo Nabonye zero. Narabivuze ko ucucura urampakanya gute? Igihe cyose uhora ubona zero, ibintu byose ninjye uba wabigukoreye, warangiza ukabona zero. Ubwo n'igihe wabonye zero cyangwa wabonye zero, ntabwo wabinkoreye. Reka noneho ugiye kumfasha twuzuze ino migani, sibyo? Sawa. Nta kibazo. Ndebera hariya muri firigo urebe ko hari agacupa karimo unzaniye, ubundi dukore imigani koko. Dada, utaza kubivanwa n'ibisakuzo ntabitoroshe. Sawa, kambirebe. Oye. Yego mwana. Pone nibagiwe kandi gupfunduza amenyo ntabwo ari saka. Nzana agafunguzo. Ihute ihute, icyaka kimereye nawe ariko nawe. Ko viye Nawe uba ureba ko kuva mu gitondo Waba shawe. wifitemo imbwa y'icyaka. Umwana murizi, uwe, nibyo. Umwana murizi. Tugiye kuzuza. Ni ukuzuza imigani. Aha. Umwana murizi. Yaba yabuze amata sha cyane, kandi navuze ko ari igicucu. None se ko numva utari kubyumva? Kasongo ye mobali na nga, Kasongo ye mobali na nga, Kasongo mwana we songa libala. Ese sha ko mbona uri kwandika urya ikaramu ugira ibiki, byagenze bite? Byakunaniye? Viye, byanshanze kabisa. Ariko narumiwe koko. Byanshanze. Gute nabyaye umuswa kwe? Ariko Mati, Karame. amafaranga nkwishyurira ubona adapfa ubusa? Wapi. Ndetse Sindya n'akawunga se. Papa, mba nariye n'akawunga. Rero zana hano turebe. Dukubise ikinyarwanda, ariko ndabona wajyana ikirundi ndaki. Ariko se ndanareba neza, nzanira twa turinete twanjye ndebe ko ntabasha kubona zino nyuguti. Turi muri ka gatiruwari kwa sise. Hey, genda urebe. Ahangaha. Ikintu si papa, ubu ko byananiye ngewe ubiheruka mo vuba, wowe umaze igihe, biraza guhura. Eh, birahura mwana, birahura. Kera twari tuzi ubwenge. Wajyaga unambeshya ngo kera ari umuhanga. Ngo ntunyumvira, ntabwo nakubeshyaga. Aha. Uretse gato, ngiye kugukorera umukoro ku buryo ndabizi uraza kuzuza. Yego. Nturi bumbwire. Aha. Iyo. Ariko n'uwo mukono biragaragara ko Aha. Umwana murizi. Ndagazwingingiri. Nese papa, ngiye ko byari byangoye cyangwa mwarimu yari yakubwiye wenda yara Oya, ibi ngibi twabinyuzemo kera. Papa, ikinyarwanda cye kinangora byatari. Ujya wumva icyongereza? Iyi icyongereza ngegerageza gakeya, ariko ikinyarwanda cyo bijya byanga. Uwicaye. Ba wese. Habesha. Rero ibibazo byose maze kubisubiza. Ngaho itegura ujye ku ishuri, ndabizi neza uraza kubyuzuza. Mwana wanjye rwose, jya umenya ubwenge. Ubundi wagira ase Umenya papa ubwenge. kubera iki mfite igitwe kinini ariko ubwenge bwaba ari buke? Oya, ntabwo ari buke mwana we. Buraringaniye. Oya, bizaza bizaza. Ubundi icyo ngukunda ni ukuntu utajya unca intege. Noneho kanze mbanze, ubwo turaza gusubira mu nyuma mvuye ku ishuri. Nta kibazo rwose. Ari bubobo. Ibi bintu ntabwo byumvikana. Ubundi uyu mwana ni njye wamubyaye cyangwa baramuntwereye? Uyu mwana ni umuswa rwose. Gute muramukorera imikoro yose ariko akanga akabona zero? Reka, reka, reka. Oya oya, aa. Papa. Ese numva uri muri Yego, mwana. mwigisha? Sawa rero, kandi mbanze ngere ku masomo. Abantu Ubwo nta dukuze se nimugoroba. sha, tubura ibyo twivugisha. Ngaho ugenda ku Ntabwo ishuri. byabura, ugomba no gutekereza ukuntu ugomba kubona ayo kwishyurira akawunga mba nafite ku ishuri. Sawa, papa, nyine nta Sawa nimugoroba. sawa sawa. Ah, kawunga ubu niyo nishyurira. Kawunga. Ha, nzaba mbarirwa. Aha, reka nshake utuntu mba nikorera, ntegereze ya mwana wanjye. Mwana zangeza kukira koko. Imwe kugenda inzoka irakarya. Yamaye si niba ko nazisize nibwo dusanzwe kwa kweli, sikumenya viye yabonye abashyitsi nta no kuzimurora. Si bavuye nawe yabajagaraje. Saza nawe rwose hano urabona ko biba binabangamye mora nibura amabura buri zimana uruta Yesu, kugira ngo niho turara. Yewe. Ah, wow. Nano. Hey, waje. Haguruka umpore. Nizere ko wabitinze mwana. Eh? Uhigima wabonye angahe? Dadi, nabonye 0. Twese bahise twatarama ngo iki? Nabonye 0. Bivuze ko ucucura urampakaye. Gute igihe cyose uhora ubona 0, ibintu byose ninjye uba wabigukoreye, warangiza ukabona 0. Ubwo ninjye wabonye 0 cyangwa wabonye 0, ntabwo ari wabinkoreye, ntabwo ari wabikoze. Ah, Ubwo okay. mu igikoko. Okay. Ngoye ubusa. Nano, mbabarire. Ahubwo abarimu bawe ni abahanga. Habisha. Barabibonye ko ibintu atari wowe wabikoze, babonye ko ari njye wabikoze, niyo mpamvu baguhaye 0. Umva mbese, abo yera widefanda. Oya, ntabwo ari Nese ukwidefanda. Babiboneye. Oya. None okay dadi, sawa, kamwereke. Reka noneho ugiye kumfasha twuzuze ino migani, sibyo? Sawa. Nta kibazo, ariko ntabwo watangira kunkoresha imigani nta kantu ndafata. Impamya neza ko n'ibyo wankorera bafashe akantu, ndakuzi. Gitondo cyarahawe, ahubwo ndebera hariya muri firigo, urebe ko hari agacupa karimo, unzanire, ubundi dukore imigani koko. Dadi, utaza kubivanwa n'ibisakuzo nabitoroshe. Sawa, kambirebe. Yego mwana. Pone, nibagiwe kandi gupfunduza amenyo ntabwo ari saka. Nzana agafunguzo. Ihute ihute, icyaka kimereye nawe, ariko nawe Ko viye nawe uba ureba ko kuva mu gitondo waba shawe. wifitemo imbwa y'icyaka, umva ukuntu kaba kabuze kabaga mu mfugo ngagira. Aviye, ushobora kuwukunda. Ese ni kuva na kera cyari hejuru? Iyi niyo ya, ni ukuvuga ngo n'imiti nayimirishaga ibyeri. Mani zamfashe, njya numva bavuga ngo ubundi ngo iyo umeze ubwanwa, ewana, ngo icyaka kiba ari akavaga. Ahubwo mwana, kizabe kiringaniye. Akira nk'utazabirya. Papa, oh, ibi bintu ntabwo byaba bisaba. Oya, soma. Inzoga si iz'abato, muzehe. Nawe uranywaho gake kugira ngo utazabimbwa mwana. Aha udasanga nk'utugishije ariko ubwo mbaye Somaho. imbwa wabura iki? Yasa kandi. Nyine azagutukisha. Imigani rero. Bagiye, muzehe. Wari umbwiye ngo imigani. Reka twuzuze ino migani ntacyo. Aha, ariko muzehe, ndumva ufite intuza niba ari aka kantu maje kugira. Urabona uyu mugani wa mbere. Ubwenge. Twagiye. Umwana murizi uwe nibyo, umwana murizi. Tugiye kuzuza. Ni ukuzuza imigani. Aha. Umwana murizi. Yaba yabuze amata ashaka. Ewe. Nibyo, genda umenye ko ibi bintu Oya muzehe na twabiciyemo mbere yawe. Umugani wa kabiri ko nanjye se muri muranshaka. Wowe tusomera nyine twuzuze twumve handitse ngo iki, kandi navuze ko uri igicucu. Ariko muzehe, ntabwo ari ukuva mu Aha. nese we Umugani wa kabiri. Twajya gusingira wabyanditse. Menyera aka kantu maye yavye uyu wa kabiri. Ah, okay, aka kantu ntabwo ari sawa. Amazi masabano. Uwo ni uwa kabiri. Ni uwa kabiri. Aho ya ni umugani wa kabiri. Umugani wa kabiri. Yego. Subiramo twumve. Amazi masabano. Ubwo se ntiwumva ko bayaguhera mu kabido? Ariko ni umugani ngiye kuguza, ariko viye kambwiza ukuri, ni ukuri pe. Amazi masabano bayaguhera mu kabido. Nibyo mwana we. Yero umuhanga koko. Kera naruzuzaga. Ahubwo nibaza ubundi uri uwanjye. Aha, twagiye. Cyari kabiri rwose. Uwa gatatu rero sasa, uwicaye nabi. Wicaye nabi akurura abafana. Mbonye ubwenge mfite aho mbukura sha. Ahubwo wowe ubona zeru. Kandi ubu wabona ugiye kurenganya mama ngo umwana yabaye ikiburinga bonyine. Ariko si tubikoze neza se? Iyi ni neza ntabwo. Akira umwaho ngo utazarenga mwana. N'ubundi se ubundi Cyana kandi navuze ko ari igicucu. None se ko numva utari kubyumva? Mwarimu si ko yabisubije se? Ubu se tutabeshyanye. Ubu Nuko utarakura mwana we, ariko ariko se ko mbona byangiritse ntarakura, ubwo ni inkuru niko muzehe. Ubu ndebye aho mwarimu yabisubirije, twasanga yabisubije nk'uko wabisubije. Ahubwo ko nabisubije wumva nyine wumvise nabisubije nk'uko yabisubije. Ahubwo na mwarimu aharihangana. Aho zeru gusa yagaciye ikayi n'akaboko kabyanditse. Muzehe wabizandika gusa ntabwo utagize nyine. Game over. Ubwo naho nararahuye ntako ntagize, ubwo burahagije nuko yewe zeru gusa na buntu se zeru n'amatwi yayo amatwi nk'umunani. Muzehe nabonye umfasha. Gapfe nawe gahambirwe gakubwe n'umuruho. Wetin be this? Wetin be this? Kandi inywera icupa n'ubundi se kiriya cyana ni ikigoryi.